I will never be poor. Nyegera nkwereke agasetting k'ubwenge kuri iyi application unyuraho ugiye guhamagara. Aka setting nak'ubwenge nako ugashyire mu bintu bya danger wamenye muri uyu mwaka. Fata telefone yawe nkwereke uburyo wasetinga ifoto yawe ku zina ry'umuntu runaka, mu gihe aguhamagaye hagahita hajyaho ifoto yawe, cyangwa se ukaba washyiramo ifoto ye, yaguhamagara bikamera nk'uku nguku uri kubona ibi byanjye bimeze. Fata telefone yawe nkwereke uburyo wabigenza. Nta kindi urakora, uraza kuri iyi application yo guhamagariraho bisanzwe iyi ngiyi. Nurangiza uze kuri utu turongo dutatu ahangaha, nurangiza ukande hano muri settings, nurangiza uscrolling umanuke gatoya uze hano handitse calling card, nurangiza ukande kuri aka ka kabiri kano kanditseho create. Nurangiza barahita bakuzana hano mu mazina y'abantu bawe, nurangiza uhitemo izina ry'umuntu runaka. Reka twe duhitemo rino zina. Nurangiza kubona izina ushaka, urarikandaho uku nguku. Noneho barahita bakuzanira aka gataburo kameze uku nguku, ukande hano handitse gallery. Ahangaha barahita bakuzana mu mafoto yawe, uscrolling umanuke uze ushake ifoto ushaka gushiraho. Wenda ngewe reka mpitemo iyi foto iyi ngiyi uku nguku, tegereze gatoya. Aha urabona ko yagezemo. Nurangiza ukande hano kuri done ahangaha. Iyo ubikoze uku nguku, uyu muntu iyo aguhamagaye hahita hazamo ifoto yawe uku nguku. Nimba ubikoze bigakunda, twandikire muri comment, kuko iyi setting ni iya danger. Nimba ubikoze bigakunda, twandikire muri comment, kuko bidutera imbaraga zo gukora cyane kugira ngo dukomeze kubaha ibintu by'ubwenge. Ikindi, ntibibagwe kumfollowinga kugira ujye uba mu bantu ba mbere babona amasomo y'ubwenge nk'aya ngaya y'ikoranabuhanga. I'm here for you.